Hello, ndabasuhuje cyane, ndabaramukije cyane mwese. Amahoro Imana akomeze abageraho. Mbahaye n'ikaze kuri channel ya Lisi France Lifestyle. Nizere ko muri amahoro aho muherereye hose. Uyu munsi rwose abantu bari gukomeje kureba iyi video, abakomeje gushyigikira iyi channel, ndabashimiye cyane by'umwihariko mbikuye no ku mutima. Uyu munsi ngiye kubereka uko twategura agasalade keza karyoshye katagufata ibintu byinshi, salade iryoshye cyane. Reka ntangire nze mbereka ibyo tugiye gukoresha. Hano dufite inyanya eshatu, ndaza gukoresha ebyiri nubwo mberetse eshatu, ariko ndaza gukoresha ebyiri. Concombre nayo ni imwe, ibitunguru nabyo ndakoresha iby'umutuku ariko ndakoresha kimwe nabwo, na tungurusumu nabwo uraza gukoresha izikugize. Niba ufite umuryango munini rwose wakoresha concombre ebyiri cyangwa eshatu. Ushaka gutekera nk'abantu benshi wakoresha concombre nyinshi uko ubishoboye cyangwa ubashije cyangwa uko ubishaka. Ngiye gutangira ncamo concombre, kuko ndaza gukatamo duto cyane, niyo mpamvu nazikase muri buba buryo buhagaze. Si ngombwa wenda ukore nk'uko nabikoze, ariko nuducamo gutyo dutoya rwose n'ubu mubonye turyoheye ijisho, turyoshye nabwo, ariko uzikase no mu zindi style rwose ntacyo bitwaye, cyangwa nuko tugiye gukora intuza iyi salade iryoshye cyane. Nkomeje gucamo ubuce butoya buto cyane kugira ngo na forme uri buze, urugero forme uri buze gukatamo concombre, byaba byiza ari nayo forme nabyo uzi gukatamo n'inyanya n'udutunguru kugira ngo bize kurebeka neza cyangwa bize kuryohera ijisho. Uburyo ni bwinshi umuntu ashobora guteguramo salade, za salade z'ibyatsi. Ushobora gukora amasalade y'intuza yawe ukoresheje amashu, ushobora ukora salade ukoresheje ibirayi, ushobora gukora salade ukoresheje ama spaghetti pâtes, ushobora gukoresha salade, umva ni uburyo bwinshi ushobora gukoramo salade. Nzagenda mbubereka mu mavideo agiye kuza. Ndangije gukata concombre, ngiye gukata n'itunguru. Ibitunguru nabyo ni uko, hari abantu badakunda ibitunguru, ariko nudukatamo gutya dutoya tukaza kuba duto kabisa kuza ntabwo turi buze gusharira muri salade buze gukora, ariko nukata binini biraza gusharira abantu badakunda ibitunguru. Cyangwa se ukaza ukatamo size ushaka, ukaza kugira kuza kuzishyira muri vinaigre, cyangwa nabonye hari n'abazibanza gutumbika ibitunguru mu mazi kugira ngo bigabanye ubukana. Technique ukoresha rwose wakoresha iyo ugize, ariko nk'uko ngiye gukoresha kimwe ndakatamo dutoya, urumva turaza kumera nk'intuza, turaza kuba invisible, turaza kuba nk'utugaragara muri salade, urumva ntabwo tuza kuba turi intuza très fort cyane. Wowe ubikore uko ubishaka kabisa, uko bikoroheye. Ubundi nze ngire nkate n'inyanya. Inyanya ntabwo nigeze nzigira, ntabwo nigeze nzihata. Ushaka wazihata cyangwa ntuzihate, nabwo ubikore uko ubishaka. Njye ntabwo nazihase, nuko ndi buzikatemo, nkatemo dutoya cyane nabwo kugira ngo bize kujyana na salade neza, bize kuza biryoheye ijisho. Hari abantu badakunda kurya, gukora salade cyangwa kurya salade, ati rwose ntabwo ari ibintu byanjye. Wagerageza ukagira Imana wowe nyabuna, wagerageza. Salade ni nziza rwose ku mubiri, ni nziza rwose. Wagerageza ugakora agasalade keza rwose karyoshye, ugashyira muri firigo, noneho kukarya gakonje yo biba ari sawa cyane. Nk'uko hari izuba, ariko ngewe iyo hari izuba, haba ari izuba, haba ari mu bukonje, ndya salade. Iyo numva nyishaka ndayirya. Nta tegeko ririho ngo salade ngirya mu bukonje, iki wapi, nge ngirya mu bushyuhe plutôt, pardon. Ariko ngewe rwose yaba mu bukonje, mu bushyuhe, rwose salade ndayirya, nkunda salade cyane. Abantu twavukiye i Nyakariro nyine, iyo tugeze nyine, iyo tumaze gusirimukamo buke buke, ha? Kwiyima rwose nta kwiyima, umva ni akari kanyuzemo. Reka dukomeze. So, maze kurangiza gukata inyanya, ngiye kwereka ibindi tugiye kuza gukoresha dushiramo kugira ngo bize kugira kuryoshya nyine salade, bize kuryoshya salade. Ngiye gutangira nkatamo za tungurusumu. Tungurusumu ngiye kuzishiramo kugira ngo si ngombwa, udashaka kuzishiramo ntiwazishiramo, si itegeko, uko ubishaka kabisa. Ngewe ngiye gukoresha vinaigre de riz, vinaigre yo mu muceri, y'umuceri ikozwe mu muceri, ariko ni kuko nta ndimu nari mfite niyo nkoresheje, ariko iyo nza kuba mfite indimu mba nishyizemo. Nimba ufite indimu uze kuyishiramo. Nshizemo n'umunyu mukeya, umunyu nabyo uza gutuma bigiha goût. Ndaza nshyiremo na persil. Persil mfite izumye, nacyo zikora umuti, ariko niba ufite iz'ibyatsi rwose, ibyatsi bikiri ibyatsi zumye, nabyo byaza kuba ari sawa cyane. Nshiramo poivre noir, cyangwa se black pepper nuko bayita mu Cyongereza. Ubwo uturungo rwose ukunda gukoresha muri salade ushyiramo, ndashyiramo n'intuza na l'huile d'olive. Rwose utuntu ukunda gushyiramo ahangaha, washyiramo ubuki. Ufite ubuki wabushyiramo. Ngewe kuko ntawe nari mfite ma hano, ubuki narabubuze. Wagira ubuki nyabuki, ariko ubuki hano buba buhari, ariko ntabwo aba ari ubuki nyabuki kuko babuzemo amasukari. Ngashaka ubuki buzima buri sampuruza rwose w'ubunyarwanda. Maze iminsi ntabwo mfite, ariko ufite ntuza, ufite ubuki nibwo washyiramo. Nyashyizemo sauce soja sucrée, iri sucrée. Habaho sauce soja iri salée, haba na sauce soja iri sucrée. Njye nshyizemo sauce soja iri sucrée kuko niyo nari mfite. Nza kuba mfite ubuki mba mbushyizemo. So urabona ko agasalade rwose kararyoshye cyane. Umuntu wese ushaka gukora agasalade rwose, cyane nk'umuntu ushaka gutakaza ibiro, umuntu uri kuri régime rwose, agasalade wakoresha ukakarisha inyama, ukagira ni salade nziza cyane rwose. Irahumura, umva iraryoshye pe. Wagerageza. Abantu batazi gutegura salade rwose bayitegura. Dore rwose ntabwo ari ibintu biri compliqué, ni ibintu byoroshye. So mukomeze mukore subscribe, mukomeze kumushyigikira, n'andi mavideo menshi araje abagereho. Dukomeze twungurane ibitekerezo, twige guteka, twungurane udutips twinshi cyane. Imana ibarinde.